mbere yo gushaka ubugomba kugira gute kubanza kureba niba umuntu mugiye gushakana ashoboye kugeza ku byishimo byawe uretse ko tudagize tegeza ko ari amasegonda yo kuri stati umugore azayihanganira nose utekereza ko ibyo bintu habaho kwivuza utekereza ko amafiriti n'inyama uzamutekera ari byo byamukuye iwabo ni wabo barabitekaga ariko habaho kwivuza niyo mpamvu ntekereza ko sex ari ngombwa kugira ngo ubanze urebe nimba icyo kintu gendaza kukibaza. Twongeye kubasuhuza mwe mwese mukurikiye B&M TV. Njyewe ubabwira nitwa Mugisha Eric ndi kumwe na Byiringiro Jean Yves. Iki ni ikiganiro reality cover nkuko twababwiye ubushize ubwo turimo tuganira kuri topic yitwa Byiringiro Jean Yves. Ese urukundo rukwiye gushingira ku mafaranga koko nkuko abantu benshi babivuga ubu ngubu cyangwa ntago urukundo rukwiye gushingira ku mafaranga? Arakoze cyane, dutegereje amakomenti, hari ayo twabonye tuzabahereza ikiganiro kuri ibyo ngibyo kijyanye n'amakomenti mwaduhaye, ariko ubu ngubu tuzanye topic ivuga ngo ese gukora sex cyangwa se kuryamana hagati y'abakundana mbere y'ubukwe, mbere y'uko bimariya, ni ngombwa cyangwa ntago ari ngombwa? Ive urabitekereza hiki? Ku bwanjye mbona ko ntago ari ngombwa, kuko ingingo zimwe na zimwe ngenda mbona ko hari icyo bishobora kwicaho. Urugero tuzi ko nko kuryamana akenshi zikunda guteza ibibazo yuko utabana n'umuntu, ushobora kuryamana n'umuntu ukaba wasama, icyo gihe inda mutateganya imbere yuko mubana bigora kuyimanaginga kurusha uko wasama mu bantu. Ntago ngiye nemeranya nawe. Ngiye ntekereza ko iyo abantu bakundana byonyine kuba bakundana bibemerera kuba baryamana na mbere yuko bakora ubukwe, kandi ibyo byo kumbwira wenda ngo hashaka kuvamo gusama hari uburyo bwinshi cyane umuntu ashobora gukoresha ari kuryamana n'umukunzi we ntasame. Hari ubu leta yashyizeho za onapo iki, kwa muganga uragenda akagutera urushinge rw'igihe runaka, ushaka gukoresha agakingirizo, udukingirizo turahari tw'amoko menshi, hari ibinini bikoreshwa. Icyo cyo kusama cyo ngiye ku giti cyane ndumva iyo ngiye taba ari ingingo yatuma umuntu ataryamana n'umukunzi mu gihe amufiringa, mu gihe amwishimiye. Niba ukundana n'umuntu mugomba gukundana nyine mwese mugasharinga ibyishimo. Kuryamana ntabwo ari ibintu bikaze cyane, mugomba gusangira ibyishimo, ukishimira umukunzi wawe na mbere na nyuma y'ubukwe bikazakomeza. Ese ubundi ntago ndi kuza kumva ikintu uri gushingira bavuga ngo kuryamana nta kibazo baryamana. Sinzi impamvu nabyo ahubwo uri kujya kubigira nk'intego cyari byaba ari nk'ifatizo yo kujya kubikora, nkaho hari ikintu gikenewe cyane, kubera ko nimba nkubwiye ngo icyo kintu gishobora gutera impamvu uko gusama. Ushobora kuba nkubwiye ngo ushobora gusama inda itateganyijwe, sibyo? Kuko ntabwo nzi ko muryamana igihe mutarabana umukunzi wawe mukundana ugamije ko umutera inda mutarabana. Niyo mpamvu mvuga ngo iyo nda iba itateganyijwe. Rero ntabwo ntekereza ko uri kwita ujya muri gusama. Ubundi kuryamana biza gufasha iki rwa rukundo rwanyu? Ubwo nanjye nicyo nza kubaza nk'uko umbwiye ngo bifasha ibintu byinshi. Icyambere bituma urukundo rukomera, mukizerana. Ese koko ubundi kuryamana ni gute bizajya kongera urukundo? Bizatuma rwiyongera kuko uzaba uri kwisanzura kuri mugenzi wawe kuruta uko wari usanzwe umwiza. Hari n'icyo nshobora kuvuga ngo ahubwo kuryamana bishobora kuzagabanya urukundo. Gute? Muri rwa rwego rwo kuvuga ngo tuzi ko mu muco nyarwanda dukunda kuvuga, twakuze tubyumva ngo agapfundikiye gatera amatsiko. Nizera ko ubundi mwamaze kuryamana n'undi yamaze kukwereka gutyo, ubundi niki kizihutisha ko mwazajya gukora bwa bukwe, kandi nta kiguteye amatsiko byose n'undi urabibona igihe ubikenyere. Sinzi impamvu ushobora gutekereza ko abantu bihutira gushaka ari aba batararyamana n'abakunzi. Ushobora kutabyita gutyo, ariko ahubwo ushobora no gusanga ababyihutisha ariko akunda aryamana n'umukobwa bakundana akumva ibintu n'isaga ahita bata, ahubwo ibintu bimeze neza akamushyira mu mago vuba kugira ngo igihe mbibone nzajya mbibona. Oya, tuzi ko kenshi tugira factor nyinshi. Reka nze kuza kubivuga gutya. Reka nkubwire, sibyo? Urukundo
ngewe uko mbitekereza sibyo uko mbitekereza nkanjye ngewe ubwanjye mugisha nimba nkundanye n'umukobwa sibyo mu gihe runaka mba ntekereza ko nimba dukundanye tukamarana amezi angahe 2 3 4 5 nta gikorwa kirabaho ubundi si intego y'urwo rukundo yaba ari iyihe mu by'ukuri yaba ari iyihe tugomba numva ko ibyo byishimo biriya ni ibyishimo rega sibyo tuba tugomba gusharinga ibyishimo umukunzi wanjye nkamuhereza ibyishimo nawe akamuhereza utaryamanye n'umuntu ntabwo wabona ibyishimo ushaka kubibona ariko bidaturutse ku mukunzi wawe ariko reka mite nkubaza ikibazo kivuga ngo tuzi ko tujya tugira impamvu zitandukanye nk'abantu tekereza turakundana yego tumaze kubona ko kuryamana nta kibazo nk'uko tugenda tubisobanurirwa urakira twese nkuko tugenda tubyuma cyangwa tubitekerezaho biriya bintu ushobora kuba addicted bitewe nuko wenda ushobora kubimenyera okay kuryamana n'umukunzi wanjye nta kintu bitwaye n'ubundi ko n'umukunzi wanjye ntacyo nisha ibyo ndakumva hanyuma se none yibaze umaze kubimenya kumvishe ko nta kibazo kirimo habayo kujya gukorera nka kure ahantu mutegeranye ikeka ko icyo kintu nta kintu bitazagira uruhare mu kuba byatera gucana inyuma kubera yuko waryamanye n'umukunzi wawe den ukaza kujya gukorera kure kuguma gukora sex ukaba wajya gukorera kure aho wajya gukorera hose iyo umuntu agukunda ashobora kugusangayo cyangwa se ushobora kumusanga aho wamusize sibyo ngaho tekereza umuntu agiye ahagurutswa nuko gusa sex yumva byamunaniye hoya ntago yahaguruka kubera ko yumva akumbuye sex gusa iyo ukundana n'umuntu uramukumbura barasurana sibyo niyo wajya gukorera hanze y'igihugu igihe kiragera ukagaruka ukahura tuvuge ngo ugiye nko gukorera hanze igihugu cyagiye nko kwiga iyo muhuye murasuhuzanya n'ibindi byose bigakorwa uri kumva none se reka nkubaze ikindi kibazo bitabaye bivuze ko byakwica muramutse ubundi reka nanabivuze gutya muramutse mutayikoze byo byakwica iki okay icyo byakwica bishobora gutuma umuntu yumva hari ikintu atari yamenya ku mukunzi we ubundi se kuki utegereza igihe muzabanira wabwirwa n'iki iyo umuntu wabwirwa n'iki ko afite gahunda wabibwirwa n'iki ni gute nabwirwa n'iki niba utari ikinyabibiri muganira byaze muraganira kuganira se umuntu ntiyakubeshya uzamubwire yamuragira umuntu ntiyakubeshya ntiyakubwira umukobwa kandi atari umukobwa reka tuze ko kubirebera aho ngaho ibyo ngibyo urimo kudefanda kujya gushyigikira bya byo kuvuga ngo kuryamana nta kibazo ngo mfite ingingo indengera ariko ntabwo mbona ko icyo kintu muzajya kugikora kugira ngo ujye gupima ibyo ngibyo byaje kuza abantu ko ari bazima baba baboneka nuko uganira n'umuntu ushaka kubimenya n'umukunzi wawe mbere yuko mbere y'ubukwe icya mbere abadamu hari abadamu uzanabikurikire no ku zindi mbuga nkoranyambaga abadamu bajya gushaka bajya bagasanga abagabo babo ntago gahunda ikora neza sibyo umva umuti w'ibyo ngibyo ari uko babigenza gute ukuna n'umuntu utazi nimba functiona utazi niba umubiri we wose functiona nk'uko bigomba urumva byo byamara ese ubundi reka twumvikana yewe ndagira ngo tujye tuvuga reality sibyo niyo mpamvu iki kiganiro twakise iki reality cover sibyo ngewe mbwiwe n'iki wowe ngende umusore mbwiwe n'iki niba umukobwa dukundana afite ari muzima wewe mukobwa dukundana niba utari waza ngo urebe niba gahunda yanjye ikora neza uzabwirwa n'iki ko tuzagira mu rugo nkabishobora ubundi wabwirwa n'iki urugero wigeze kuma inzira dushobora kwirindaho gusama buretse abantu batari iyo bashakanye batari baryamanaho ngo barebe niba basangira ibyishimo barebe niba bose bafunctiona neza sibyo hari igihe bagera mu rugo ugasanga wenda hari indwara zateye wenda ugasanga umuhungu na ya masegonda kuri stati njya numva none se utekereza ko ari amasegonda kuri stati oya wibise kandi seriye utekereza ko ari amasegonda kuri stati umugore azayihanganira
nose utekereza ko ibyo bintu habaho kwivuza, utekereza ko amafiriti n'inyama uzamutekera ari byo byamukuye iwabo, niwabo barabitekaga, ariko habaho kwivuza nibyo. Reka niyo mpamvu ntekereza ko sex ari ngombwa kugira ngo ubanze urebe nimba icyo kintu ngendaza kukibaza ngo mbaza ndagusubiza ngiye nkufite igisubizo. Cyagihe twe tumenyereye mu muco nyarwanda akenshi tuzi ko hajyaga habaho ikintu cyafashaga mu kwirinda, wenda twayaga twumva ngo umuntu kuko yatwaye inda y'indaro bamuroshye cyangwa n'iki, tuzi ko iyo sex itajyaga ibaho kenshi. Akenshi ari njye wajyaga kubana n'umukobwa, uretse twaraga inda y'indaro sex itabayeho. Tega amatwi, niyo mpamvu byabagaho bakabaho kuvuga ngo bajya kumuroha, byabaga ari igitangaza. Ntabwo byabaga ari igitangaza, ahubwo uwo nguwo wabaga ahuye n'umwaka. None se reka nkubaze, urabizi reka nkubaze ikibazo abantu bose batwita nagaragaza ubusugi, abantu batwita nibo bonyine babasambanye, nibo baryamanye. Reka nkubaze bari abantu kujya icyo byari bisobanuye ko umukobwa mwajya mu buriri washaka umugore mukajya mu buriri nagaragaza ikimenyetso cy'ubusugi bwo, urabizi icyo byatwaraga, urabizi ko ari icyo byicaga, urabizi ko babisuzumaga, urabizi ko banabisuzumaga bakavuga baraza kubasaba barebe mu bitoko byagenze ikimenyetso cy'ubusugi. Ibyo nibyo muri antikite, sibyo? Uyu munsi ese kiriya gihe byari biriho byicaga, kiriya gihe byateraga icyo kibazo cyose wari uri kuvuga, ibyo bibazo wumva byarabagaho? Byabagaho cyane. None se ntihari abagabo b'ibiremba bagiye wumva ko yashatse umugore bikagiye, niba umuntu bamujyanye ngo nuko byari bifite ingaruka nk'izo bifite ubu ngubu kuba bajya kubikora. Ari nayo mpamvu tega amatwi nkubwire, uretse gato nkubwire, tega amatwi nkubwire, umuntu ataranabikoze n'ayo masegonda uvuga ngo yo kuri stati, sibyo? Umuntu aramutse ataramenyereye wowe ukora isaha agahura nawe n'undi ariwe bahuye bwa mbere akora amasegonda 3, n'undi bazagenda bamenyera amasegonda ari n'igihe yasanga ariyo meza kuri we. Ariko icyo gihe bitandukanye ko nimba ndi akanya nta byishimo by'amasegonda tega amatwi nkubwire, tega amatwi nkubwire impamvu utari kubibona gutyo ni ukubera ko uyu munsi iyo ukundanye n'umuntu biragorana kuba wabona garanti yo kuvuga ngo niwe muzagumana, sibyo? Nimba nkundanye nawe tukaryamana, uretse tukaryamana hari uko wanyuze cyari uko utanyuze, ejo nkahura n'undi akaba afite uko yanyuze. Icyo gihe urumva iyo komparezi ibamo yo ntabwo igira uruhare ahubwo kwa gusenya za ngo kwa wowe uzaba ujya gukompara iki? Ni ukuvuga ngo hanyuma se ukeka ko uwo mubiri wamenyereje guha ikintu runaka nugikenera uzabona gwe, nimba waramenyereye uguha ibyishimo mu minota 30 akaba ameze neza akiri mutaraga yuzuye, ukaba uhuye na wundi wawe umunota umwe nyine aba yinanuye, umunota umwe aba yinanuye, ukeka ko icyo gihe utazabigereranya. nta nubwo uzavuga ngo reka mufashe tujye kwivuza. Icyo gihe uzavuga ngo nzajya mureka kuko ari umugabo wanjye, nzajya njya no kwanuza. Hoya ni ukuvuga ngo niyo mpamvu nyine nakubwiye ngo mbere yo gushaka, sibyo? Ahubwo Imana ishimwe ku byo bintu nabitekerejeho. Mbere yo gushaka uba ugomba kugira gute? Kubanza kureba niba umuntu mugiye gushakana ashoboye kugeza ku byishimo byawe. Uretse ko tunaze kukubwira ibyishimo byawe uzaba kuvuga ngo ibyo ngiri kuvuga ngo urambwiye, uretse numve niba numvishije neza, uretse gato niba numvishije neza, uretse gato ndabyibuka, reka mbikwibwirira. Ariko urambwiye uti niba waramenyereje umuntu iminota 30, hanyuma ugahura nawe undi ukura umunota umwe akaba arinanuye, aturumva atazajya aca inyuma. None se kuki agiye gushaka nawe umuntu ukora umunota umwe akaba arinanuye atarabanje kudestinga? Ngaho tekereza, wajya utestinga ngaho ibaze, uzi ko asize kubaye ninuza n'isake yakaritsiye izimya zose. Hoya nuvuga ngo wowe niba ukundanye, none itegeko ngo umuntu akundane n'abantu benshi uyu munsi. Ariko nanjye kubungundana nawe ntago ngundana nawe, umukobwa akundanye nawe, sibyo? Oya nibyo nakundana nawe, nyine reka ubwire reba umukobwa murakundana. Niba ubaye uri umukobwa tukaba twakundana tutazakora sex ngo manze niba umubira ufunctiona mbere yuko dushakana, nta kintu twamarana. Je rwose nabikugeza n'ukuri, ntago nakora n'umukobwa ntazabanza ngo ndebe niba ari muzima, ndebe niba atanga ibyishimo ngeneye. Hanyuma ngaho tekereza umaze kumva wa muntu kumuha ibyishimo, ejo habayeho
factors aho kugira ngo aho uretse ko tumubwira impamvu ngabibaze muratandukanye cyane no ibaze icyo uzamutera igihe ndashaka kugira ngo mubwire aho kugira ngo ngiye nshakane n'umuntu nitugera mu rugo numve nta kigenda hanyuma nzaje muca inyuma afazare twaryamana mbere yuko dushakana nkabanza kumva nimba yujuje ngewe yumvije yujuje ibyo nkeneye mu gitanda ngabibaze asaza utabyujuje yatabyujuje nyine nzamureka agiye kundarasuzuma hari jaza azagenda asuzume ahure nuwo bahujije none se abantu bose inkweto bambaye nayambarana n'ingi tukagenda buri wese aba afite inkweto bazambarana buri wese afite nimero ye urumva rero nimba ngewe ngahibaze iyo nimero yawe igihe wagiye usuzuma nka gutya ibaze twaryamanye ntabwo wanyuze ngiye no kururi kucura mbere ngahita nsanga nimero yanjye turambira ngahibaze nyine spoza ntabwo bibayeho mbonanye nawe kucura ya mbere ushaka gusanga twambarana reba ibaze abonanye nawe aranzengurutse anyuze kundi kugeza igihe nyine azabona nimero bambarana ngahibaze uwo muntu none ibibazo bazagera bwa nyuma umuntu azaba asanze ubwo ibaze umuntu azaba asanze nawe ibaze nyine nawe umuntu azaba asanze nyine bitwaye ikibazo kirimo impamvu utari kujya kumva ko ntari icyo bidatwaye impamvu uri kujya kubyumva we nuko wumva ko icyo kintu ngo ni ngombwa ko cyabaho ni ngombwa cyane ahubwo bitakubayeho ni ngombwa cyane ahubwo ni kimwe mu bintu by'ingenzi byubaka urukundo ngaho ibaze noneho ahuye nanjye uvuga ngo jyewe ntabwo nanjye n'umuntu utarabana uzi ko ubukwe ushobora kwirwara neza kubera ko umukobwa we ngo azagenda asuzuma kigapfa ngaho ibaze ahuye nawe ndamukunda ubwo nyine ibindi yujuje ngenda avuze ngo nkanjye nkavuze ntabwo nakora imibonano n'umuntu tutarabana nkabivuga gutya ngaho ibaze icyo kintu tukagipfa kubera ko yishyizemo ngo yabanza agasuzuma ubu ujya gusuzuma tuzi ko ahubwo icyo kintu ushobora kuvuga ngo impamvu kera wenda bitabagaho byabaga biterwa n'uko hari indwara zabaga zitaba wenda zishobora gufata umuntu cyangwa bitewe n'ibyo turya bikaba byatuma umuntu ajya kwangirika nka gutya sibyo icyo izo ndwara z'ibyorezo zikazatera umuntu nko kurara erega ntabwo gukora reka nkubwire gukora imibonano idakingiye ntabwo ari must ntabwo ari itegeko sibyo nanjye ntawe nabwiye ngo azagenda kure sex idakingiye wapi ntawe nabibwiye oya bwa mbere mukora mwikingiye mufite icyo muzi ariko iyo mumaze kubikora rimwe kabiri gatatu muravuga ngo nuse ngo turizeranye warabigerageje ntabwo nabigerageje ariko niba ari uwize nyine ndakubwira ngo ntabwo mbyemera kubera ko mvuga ngo icyo kintu ntabwo ari ngombwa kuko ushobora kuvuga ngo icyo kintu kugikora njye ndumva kinyarira turetse nawe wenda kuvuga ngo rorijiyo wenda amayobokamana uko tugira twigishwa wenda mu nsengero iyobokamana se kandi nabyo tubishyire ku ruhande sibyo ariko nkavuga ngo ugiye mu kwemera kwanjye ndumva ko hari icyo bishobora kuzica kuri mentalite yanjye nkavuga sinzabikora sibyo hanyuma ni ntuza n'intego yawe buri wese agira intego ye sibyo wowe nkawe ushaka kugira intego yo kuvuga ngo njyewe ntabwo nzaryamana n'umukobwa mbere y'uko dukora marriage mbere y'uko tubana sibyo ibyo ni intego yawe ariko kuba ufite iyo ntego ntabwo iyo ntego uzayishyiramo n'umukobwa muzagira gute muzabana umukobwa muzabana ntabwo uzavuga ngo ni itegeko ko tubana ari uko utaryamanye n'umuhungu n'umwe ibyo ngibyo ntabwo wabishobora ariko se ubundi igihe ntabwo ntabwo ujya kumva iki ni icyo utumva ngende ubwira kujya kubana n'umuntu wumva uri ahubwo bano bakobwa kujya kubana n'umuntu wumva ari isugi ukuntu ibyo bintu ubu ni umuntu wumveje cyo n'uwo muhungu w'umusore cyangwa umuhungu kujya kubana n'umukobwa wumva uri imanzi ukanyurwa nawe ari ubonye bwa ukuntu ari byiza itekereza umuntu ko utagiye ibaze kugereranya ibaze umugore utazi ukuntu bimera utarareba hera cyane n'ikintu kijya no kubitera reka nkubwize ukuri ibyo bintu kugira imanzi cyangwa utari imanzi urumva ariko reka nkubwize ukuri nimba uri n'imanzi amahirwe menshi ufite nushaka umugore nuko umugore wazajya guca inyuma bikabaviramo n'amadivorce byatewe n'iki byatewe n'uko udashoboye akazi none se niba utarakoze none se nkubaze uretse nkubaze ikibazo wari wabona umusirikare ujya ku rugamba atabanje guca kuri training ndakubajije imanzi bivuze ko ibitazi wabona umusirikare bahereza imbunda ndakubaza wari wabona umusirikare bahereza imbunda ngo najye ku rugamba atarabanje kujya muri training ese harya waba utazi kurashisha imbunda bakayiguhereza ngo bagiye kukoza warabikoze bwa mbere njyewe warabikoze njyewe se uramutse ujya kubikora wenda wowe uri umugabo kabivuge gutyo ndi umugabo gute se cyangwa reka two kubyita gutyo ntabwo nubatse impamvu mbivuze ntabwo nubatse ariko n'umukobwa dukundana arabizi yuko
ibyishimo byo mu buriri biba bigomba kubaho. Nyine reka nkwaze hanyuma wowe ujya kubikora bwa mbere byari bimeze bite kuko byarakunaniye turi muri interview hano. Oya nyine nyine ubwo n'urugero nawe wenda nuko tutavuga ahubwo wowe udukurikiye nimba ujya udukurikira ukareba wowe ujya kubikora bwa mbere kuko byarakunaniye kuko byari ubwa mbere cyangwa bishobora kuba byatewe n'indi mpamvu cyangwa hari ikindi cyabiteye. Byaje byarananiye. Ugiye kubikora bwa mbere bivuze ko byahita bikunaniye. Bwa mbere byarananiye cyane ahubwo. Ngabibaze none ibaze iki ukuntu byaba bisa neza. Ibaze ukuntu byaba bisa neza. Uramutse uri umuhungu utarabikora. Ibyo bintu uzahera ubwiwe n'umukobwa utarabikora noneho kugira ngo mwese wenda reka tuvuge Imana ikoze igitangaza. Muhaye urugero murahura. Imana ikoze igitangaza. Jaive ahuye n'umukobwa utari wabikora kandi nawe ntago arabikora sibyo no urugero ndi kuguhereza icyo gitangaza gishobora kubaho ariko nanjye mumenyeshe yuko sibyo uburyo imibiri yacu functiona umubiri w'umuhungu n'umukobwa uburyo bifunctiona warigeze wiga biology ho ntago bifunctiona kimwe sibyo umubiri w'umuhungu ntago resista nk'umukobwa sibyo bivuze ngo mushobora kujya guhura mwese ari ubwa mbere excuse me hanyuma kubera ko ari ubwa mbere ugiye kubikora ugikoraho ukaba urinanuye wa mugani nka kumwe wabimbwiye ukajya kumva ukumva urinanuye mu gihe winanuye mu gihe wa umukobwa we aribwo yumva ahubwo byari bigeze hehe ese ukeka ko umuntu ari ubwa mbere buretse umukobwa we nibwo bigezeho byari biryoshye sibyo wenda ku nshuro ya mbere azihangana kubera yuko atabimenyereye ubikore ku nshuro ya kabiri winanure aribwo yaratangiye kugera ku byishimo bye azagira gute uwo muntu azagereranya ikihe kintu wese mugiye kubikora bwa mbere mubanye ari ubwa mbere mubonanye nuvuga ngo mwarabanye mwakoze marriage murasezerana imbere y'amategeko musezerana imbere y'Imana kuba umugore n'umugabo mugeze mu rugo mutangiye gukorwa imanzi buretse imanzi muzabikora bwa mbere akahita amenya ngo ntago nyuze kandi ngo byari kugenda kuri atarabizi wowe nk'uko umuhungu anyurwa kumva akanyuzwe iyo yinanuye aba yumva anyuzwe n'umukobwa nawe hari aho bigera akanyurwa handi nyine yumva avuga ati wawe ngeze ku byishimo byanjye uretse noneho nubikora bwa mbere ntagere ku byishimo bye ukabikora bwa kabiri ntagere ku byishimo bye ugakora bwa gatatu ntagere ku byishimo bye umuntu azavuga ngo reka njye kureba numva ibyishimo azavuga ko bimeze wenda ashobora no kuzavuga ngo buriya kanegereze nubwo ngenda narumva mu buryo buriya nzageraho ntago bibaho ntago kwihangana kwagira bake monsheri azageraho ajye kubaza abandi ajya kubaza abandi iki cyambere cyo abakobwa buri uzana n'abakobwa bose muzagana n'inshuti zawe z'abakobwa muzaganira uzagenda ubabaza abahungu babatereta ni bangaye ashaka ko afite umusheri umwe ariko afite abandi bahungu benshi bamubaza uretse gatundangiza noneho oya nago aho ngaho ndakubwira atari ya testinga sibyo wenda arabahakanira ntago umukobwa wese uko umusabye friendship ijyanye n'urukundo ntago ari kahita rutanga sibyo hari igihe abafite umukunzi ariko nyine hari abahungu bahatiza bakomeza kumubaza yes cyane uretse ko nta n'umukobwa utari mwiza biterwa n'umureba sibyo yes biterwa n'umureba umuntu wese ni mwiza bitewe n'umureba sibyo cyane yes noneho mpise ngaruka kuri ya ngingo nakubwiraga y'igihe mwageze mu rugo isugi n'imanzi byahuriye mu rugo urakoze bwa mbere ibyishimo byahise bigeraho mu masegonda 30 yo kuri stati ku munota wa kabiri amasegonda ya stati iminsi ibaye 3 cyumweru kirashize ari amasegonda cyangwa wenda hiyongereho andi masegonda mu munota umwe uri kumva kandi hari abandi bakirimo kumubaza nubwo washatse ndacyagukunda nubwo byagenze gute ni ukuri ndumva twakunda Sebasi ntago twahura azahita avuga ariko ubundi uyu mugabo utampereza ibyishimo nshaka uretse gatuse kujya kujya gutanga ibyishimo sa uwo muntu ari kumubaza ukeka ko uwo muntu ajye kureba abandi babikoze burishye ko kumubaza umuntu aragiye abikora nawe ukeka ko wagiye ufite iyo mentalité kukunzanya agikora bwa mbere ahita yumva harahagera kumva biraryoshye kandi kindi abantu baraganira wenda yaganira n'abakobwa b'inshuti ze bamubwira ukuntu biryoha muri bridal shower yes muri bridal shower bakabivuga uri kumva noneho niyumva bya byishimo yarageze ahantu yishimye bitangiye kuryoha hanyuma wowe ugahita utera akaguru hari uti ndi umugabo urumva azahita avuga ati uyu mugabo nubwo ari umugabo ariko ni umugabo udashoboye none hazahita avuga ati reka mbanze njye ku testinga numve n'ahandi niba karemera nagenda kubitana na mashini hariya umwana mukore koko namara kumukora uretse gatose namara kumukora
yumve bya bintu biraryoshye nataha uzajye ubwo icyo gihe ikintu kizahita kibaho azahita avuga ati yewe umugabo wanjye ntashoboye ariko kubera ko mwasezeranye yambaye impeta yawe uri kumva yabirahiriye imbere y'amategeko n'imbere y'Imana azavuga ati uyu mugabo kugira no kwanga gusebya umuryango no kwanga guseba yuko yakoze amadivorce n'ibiki azavuga ati uyu mugabo ntago turi bukore divorce ntago ngiye kumureka already twamaze kubana ariko ninzajya numva byishaka nzajya njya kuri ya mashini hari abatipe bameze nk'amashini bro umva ukuntu bimeze hari abatipe bameze nk'amashini ku buryo agukosora reka nkubwire we mukobwa ni wihangana ukagera kuri iyo myaka yo kujya gushaka mu Rwanda se bahera ku myaka 21 yego nibwo umuntu abemeye gukora mariage niko amategeko ubu ngo ahagaze ndakeka sibyo ni iyo myaka n'ubu yigejejeho cyangwa arayirengeje izo myaka 25 utarakuraho sex ntabwo icyo cyazo uzigera uhura nacyo nuhura nacyo yewe mukobwa urakoze ubwiye umukobwa nanjye reka mubwire yewe mukobwa cyangwa n'umuhungu uramubwira yewe muhungu nawe mukobwa niba uzi yuko utari watestinga umupate nawe ngo urebe nimba abishoboye ndakumenyesha yuko urugo rwawe rutazubakika wa mukobwa we ubwene iki ku muhungu wawe ubwene iki umugabo wawe gahundi ihaguruka wa muhungu ubwene iki ku umugore wawe adafite atari kinyabiri cyangwa se adahuye n'ibyiyumviro byawe n'ibyishimo byawe n'ibyishimo ukeneye ntabwo abakobwa bose bameze kimwe bro ntabwo bameze kimwe ariko se ukeka ko uzajya kubagira utaragereranyije bose ukeka ko ibyo ngibyo uzajya kubitandukanyiriza he icyo nzi cyo warihanganye ariko reka nkubaze ikibazo ntabwo ujya wicara mu basore bagenzi bawe ngo muganire ku ngingo nk'izi ngizi turimo tuganira hano mu kiganiro ingingo nk'izi n'impamvu tuba twazanye nka topic nk'iyi ngiyi nuko akenshi bavuye mu bantu tuvuga natwe turi abantu tuganira n'abantu n'umushaka kutubwira ngo iki kintu kiza impamvu nkubwira yuko uwo muntu ugiye ubikoze bwa mbere ikintu kizamubwira yuko bitameze neza sibyo yaganiriye na benshi ahabwa turi mukobwa araryoshye sibyo noneho azahita basa usubira umuntu uko noneho ahubwo wenda uri kujya kwitiranya bashangazi babajyanama uri kujya kubitiranya na ba bantu bagushishikariza kubikora umuntu nta muntu uri gushishikariza kubikora nta muntu ugeze gushishikariza kubikora byumvikane sibyo ngo umugabo ngo bitwara iminota ubundi niyi ubundi nicyo biba bitegetse nta minota bitwara cyangwa iminota 30 nta minota bitwara ahubwo ese mu minota 2 ntabwo bishobora kuba mwese mukaba mumeze neza mukanywa ese uramutse ukoresha televisi nako muri kumbaza nk'umuntu oya nyine okay mugize imana mu minota 2 mwese mukaba mumeze neza that's fine urugo ruzubakika ariko nakubwiye ngo umubiri wawe nk'umugabo hari cyo tutatuzi n'umubiri w'umugore resistance yabo iratandukanye 100% ako gutanduka bose n'abantu rero mu gihe bitandukanye ntutekereze ko bizarangira rero wowe nk'umugabo nimba ushaka yuko guca inyuma ntabwo bisaba terinoma ntabwo bibaho ahubwo banza umenye ngo mumaze kubana nimba mugezeho ahubwo mutangiye umenye ngo kuganira iki kibazo igihe umuntu abiranye mujye tutanye twige kubwizanya ukuri umenye ngo uyu muntu siyaze umenye kumubwiza ukuri mu bwate rero hano ndumva harimo ikibazo dukoze nka gutya byabyo mugashaka n'abaganga turabeze inzobere ziriho abaganga barari bavura nyuma yo kubana se nyuma yo kubana reka nkubaze waba urwaye igisebe ku kirenge ukacyambara inkweto ndakubajije nyine ntabwo waba ufite umusonga ngo uwambarireho sibyo ngayibaze kujya kwa muganga bizafata amezi 6 kandi amezi 6 y'iki kwe cyo yazaba amezi 6 ushobora gufata n'umwaka hari n'abakire ntabivuza bagapfa badakize kuki ntabwo umuntu ajya kwa muganga bakivuza ntakire habayeho ko ari ubwa mbere mwese mugiye kubikora icyo nzi cyo mwaba mwageze mwese mwamenyera iyo nzira n'ukuri ntabwo bibaho mwazabiganiraho mwagenda mufashanya bitewe n'ibihe mugezemo mwakwiyakira kuko iforume nimba ariyo forume yamenyereye kubumbwamo byaba bibaye n'ubundi nuko yakomeza ntago iki kintu twumvikane sibyo ndagira ngo nkubwire yuko biragoye kugira ngo wenda ahantu dufata umwanzuro umwe sibyo ariko wenda dusa n'abagana no ku musozo sibyo w'iki kiganiro
ntago nza kubibara gutyo ngo tugiye kugera ku musozo w'iki kiganiro kubera ko utarumva ikintu cyiza cy'uko iforume ya forume ugiye kubumbamo n'ubundi ya matafari ashobora kuzanyurwa n'ayo matafari kandi byaba byiza igiye igendera muri iyo nzira ariko ushobora kubumba iryo tafari ntiryubaka inzu nziza hari iforume ushobora kubumba itafari bitewe n'ingano y'inzu ushaka kubaka uko byanze kujya gushyiraho iforume bitewe n'inzu na pura reka tuve mu bintu byanuza cyane sibyo twebwe twibande kuri ino ngengo turimo tuganiraho ntago urumva ntago wambwira ngo uzajya guforoma umuntu sibyo biragoye kuvuga ngo uhuye n'umuntu ari ubwa mbere agiye gukora ibintu ugiye kumuforoma wamuforoma gute se wamuforoma gute kandi utazi yanyurwa nawe byanze ko ari wowe ahubwo dutangiye tubaye inyangamugayo kuvuga ngo muhungu irinde kubikora na mukobwa irinde kubikora hanyuma nawe ari wowe uzaba intandaro yo kujya kumugereranya n'undi ariko nta muntu ugeze ishishikariza ngo bitewe n'ukuntu Rwanda ufite ingingo ziri kugushyishya cyangwa iki nta kibazo ntabwo twaza kujyana nawe dura cyangwa ni iki kuko ndakubwira ngo icyo kintu ntabwo ari cyo nanjye nakubwira ko ari n'impamvu ndi gutanga n'abantu buriya reka nkubwire mpamvu naza kugushyigikira mvuga ni naze mu rwego rwo gusoza twebwe ngiye nawe turi kuburana uvuga ngo mpagaze kuri iki cyiciro nawe gihagazeho cyane twaza no kubura nawe dusoretse kubera ko ntago uri kuba twahuza twebwe ahubwo abanyarwanda badufasha nk'uko ngo tugeze ku musozo reka ducumbikire hano ubwo utazi tuzakomera kugushyigikira bitandukanye reka abanyarwanda nabo bamaze guhumuka ku maso barabizwaho kugira ngo azagere mu rugo asenye urugo rwe kubera yuko atigeze abanza kugira gute gutestinga kwitoza gukora umurimo runaka ntago mbona ko ntago wize ntiwarangije kaminuza wigeze ubona diplome utarakoze stage tujye twumvikana man oya ahubwo kubona gukora stage no kubona diplome biba bitandukanye kubera ko ugomba gukora stage kugira ngo ubone uko uzagira gute uzajya kudefend igitabo cyawe na kigraduating uvuge urebe experience wawe ukajya kwitamo stage rero zira ni training nk'izindi iriya ntago ari stage tandukanya training umubiri w'umuntu ndongera ngo ushimangire ntago ukoresha ntago ugira nk'uko imbunda ujya kuyitoza ntago dushobora kucyanzura ahangaha biragoye cyane abanyarwanda reka dusabe abantu urumva reka dusabe abantu bazagira gute bazatubwire muri comment twe tuzanzura dukurikije ibizaba byavuye muri comment abanyarwanda ndabasaba ndasaba ikintu kimwe mu b'abanyakuri iyi ni reality cover ntago ari bya bindi byo kwicisha hirya hino reality cover cyane kwiyorobeka nta kwiyorobeka uvuga ikintu kikuri ku mutima cyane wumva cyukuri ese koko cyawumva cyukuri wivuga ngo ni cyashyikiwe n'abantu benshi vuga nawe icyo wumva cyukuri cyayi cyagakwiye icyakadutera ndavuga abo banyarwanda uri kubwira nabo azashyira muri comment icyo wumva cyaba ari ukuri kandi cyafasha societe nyarwanda kwaje ikikora munyarwanda musore nawe nkumi cyane cyane ubwo niho twibandaho urubyiruko ruri mu myaka yo gushakana sibyo cyangwa n'abakura cyangwa se n'abakuru bashatse bagize niyo experience wenda hari ababyeyi uyu munsi bashakanye yego agasanga wenda umufasha waracyari imanzi undi agasanga umufasha waracyari isugi byafashije byagize izihe ngaruka ku mibanire yanyu sibyo byagize izihe ngaruka byagize ingaruka nziza cyangwa mbi ku mibanire yanyu hanyuma kuri babandi bari muri ino generation bari kwitegura kurushinga uratekereza ko wenda hari abaryamanye mbere yuko bajya kurushinga hari n'abandi batabikoze wewe urabitekerezaho iki ariko rwose ndasaba yuko muzaba abanyakuri ntimuzagendere ntimuziyorobeke ntimuzigire inyoni nyinshi muzavugisha ukuri ariko mukabyana none ubusambanyi si bwiza ntago nashashikarije gusambana rwose ntago rega ubundi se ni gute iyo uryamanye gusambana icyo kijambo kibugitse nabi bamugana gusambana ubundi no kujya
nimukajya muryamana mutarajya mukabyarana nugusangira urukundo wenda mutumva ko mbitutse cyane ntago ari gusambana nugusangira urukundo sibyo ntago ari gusangira uko ntago hagaragara urukundo ko mushobora no kuganira mushobora iyo umuntu akoze imibonano n'umuntu bakundana nta nikosa ako tekereza kujya kuganira n'umuntu kanategeka ko umukunda gukora imibonano utarageza imyaka y'ubukure aho ku muntu ufite imyaka y'ubukure ntekereza ko gusharinga urukundo nuko usangira urukundo ntago ari ugusamba ariko mwokabyara murindire mushaka share love murindire mubanze cyangwa se love sharing byiza biba byiza iyo bikoze warashatse kuko kubwanjye numva ko aricyo cyagufasha kutazagereranya bishobora no kugabanya kwa gutandukana cyangwa gucana inyuma kwarara hano bugacya bukira reka abanyarwanda bo ubwabo bazadufashe kugira gute gufata umwanzuro mu kindi kiganiro tuzakora cy'ubutaha murakoze cyane imbara abature mugisha Eric with Byiringiro Yves reality cover B&M TV subscribe share like and comment please erega byose byaduteze asundi ukanze kuri share ubundi reka mbanze nkubaze ubundi ukanze kuri subscribe nta mafaranga byongera ntago ari ukujya kugura inoze ubundi reka tubiganire nabyo ubundi iyo turi gukora nka gutya twifuza reka mfata uyu mwanya wo kubabwira ubundi iyo dukora ikintu nka gutya iyo dukora ikintu dushobora kuvuga ngo twe dufite intego yo kumva ko dushaka natwe tuba turi gukuza n'imitekerereze yacu yo tuganira nka gutya ariko tugerageza no kuba twazamura imyumvire ya sosiyete yagira aho iva cyangwa ikajya mu byo twumva ko twe byafasha igihugu niyo mpamvu tubasaba n'ibitekerezo byanyu ariko biba byiza ibi bintu biramutse bibaye n'akazi kuvuga ngo tuzi iyo ukoze subscribe tuzi icyo bimarira babandi nabo bakora babona ko abantu babakurikirana ubikoze ubu natwe ukagira icyo twongera tujya twumva ngo hari n'abantu bagira icyo babona mu buryo bw'amafaranga cyangwa iki ngo YouTube yishyura ese ubikoze ugashyira itafari mu kubaka ubuzima bwacu ubundi byagutwara icyo ukabyara natwe tuba turimo turubaka imitekerereze yabagize gute yabadukurikira kandi n'umuntu adushyiramo comment bidufasha kubona igitekerezo cyawe wowe uri kure utigeze uza hano ngo bivuge gusa n'uzabishobora azaduhamagare cyangwa twandike ngo muri comment avuga ko nifuza kuba nabana namwe mu kiganiro cy'ubutaha ubundi tuzabahereze ikiganiro turaza gushyiraho nimero zacu za WhatsApp iza koko ku buryo mushobora kujya mutuvugisha noneho niba ukeneye ikiganiro niba ukeneye kuduha improvement you are welcome kandi ikindi turajya tubwire ko ubutaha tuzapanga tukazadutumira n'abahanzi abastari bitewe n'icyo tugiye kuvuga amakompetisiyo kubyina kuririmba n'ibindi bitandukanye twaba twabonye n'umuyobozi wacu tukamuzanira akaza akatubwira ibyo tugenewe murakoze cyane Imana ibahe kuramba.